ingabo zayo muri Palestine ariko u Rwanda rwatoye ko Palestine ibigihugu ntabwo mbizi niko bimeze rwaratoye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ko byatoye ko Palestine yaba igihugu cyigenga ubundi se kibuzwa n'icyo kwigenga ahubwo tutarajya ku mpamvu kitigenga kuki rwatoye ko yakwigenga rukifata ku mwanzuro wo gukura ingabo z'ikindi gihugu muri icyo gihugu gishaka ko kigenga aho u Rwanda si ubwa mbere ariko rwaba rwifasha harya ubundi ujya umenya imwe mu mpamvu y'ingenzi inkingi ya mwamba urumva mwamba kanagazi buri kimwe cyose impamvu imwe mu mpamvu ituma u Rwanda na Israel bihora bihambiranye gutya bihambirane gute mu bucuti ni inshuti zakadasohoka kubera iki ngo kubera iki ngaho mbwira ikindi gihugu muri aka karere Israel ifitemo ambasade uretse wende hari na Nairobi oya ndavuga oya nyine ibyo tuzi tubirebeho urumva muri Kongo bagiye kwishyiraho nuko nabyumvise nta iri Burundi nta iri Dar es Salaam urumva nta iri na hena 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 hose ariko iho umubano ukomeye ushingiye urimo ni ambasade yaje karobanura hano hose kavuga twigira i Kigali subwa mbere hari iby'u Rwanda rushobora kuba rukeneye muri Israel rudafite ariko hari n'iby'u Israel ikeneye ku Rwanda ibyo bihugu uvuga bifite hari n'iby'u Rwanda rukeneye ku Israel tubona abanyeshuri bo mu Rwanda bajya kwiga ubuhinzi n'ubworozi muri Israel wenda bo muri Tanzania ntibajye kuko ubwo buhinzi bashaka iby'u Rwanda rushaka Tanzania yabigezeho no ariko mana waramfashije kutaba umumodereta mugira ukuntu mwijijisha umuntu wabaruze ntiyakarabye kubera iki hari ibintu ngo Rwanda ngo rushobore ngo rugire gutengura ibintu nk'ibyo ngo none se sibyo wowe uravuga ngo nta handa ambasadiri hano mu karere ngo usibye Nairobi ariko kugira ambasade ntabwo ari byo wenda byanasobanura ko icyo gihugu kibanye n'ikindi neza kurusha ibindi kuko u Rwanda rwari rufite ambasade mu bihe byatambutse mu bihugu bigiye bitandukanye urimo na Repubulika ya Demokarasi ya Congo u Rwanda rufite ambasade mu Bubiligi u Rwanda rufite ambasade hehe ariko ibyo bihugu batanga ambasaderi bakamwanga ariko rimwe na rimwe bakirukana bari bariyo ariko byanavuzwe ko hari inganda zikora intwaro ziremereye n'amamisire zo muri kampani bita Rafael iba Rafael ikindi tekinoloji yo bashaka kuzaza baza gukorera mu Rwanda iyo muri Israel zaba imisire ibyo wumva bikaza ariko urumva aho nanjye nahita mbumufana sibyo wakongerukana reba nko mu bijyanye n'umutekano nahoze mbona abazi iby'imbunda bavuga zirambona zikoreshwa amaparade tubona ingabo zifite muri parade y'u Rwanda nazo ni made in Israel kwambwira utundi nibwira zifite ibyo ntibindeba turi ku Rwanda na Israel sibyo amatekinoloji ahambaye rega no ku Rwanda biriya mpamvu no ku Rwanda rwanze kwemera ibya kakamashu urumva kakane ka Pegasus Israel itagifa guha umuntu wotse ubonetse wese u Rwanda rwarabihakanye nanjye ndabyamaganye ku mugaragaro ya Pegasus rwose irahenze urumva irahenze cyane byahatari ku buryo u Rwanda rutayishobora bibaye ngombwa ko ruyigura nubwo rwabihakanye ntago ari ngombwa ntago ngikenewe urumva nyine ubu ntikenewe ariko ubushobozi bwo kwigura bwo burahari oya nabwo ntabuhari ntago ari ngombwa ye gusa wajya gushakira bije ikintu kitari ngombwa uramenye urumva zana yankuna naguhaye mukanya Didier iyo ya Anadolu agency nukuvuga ngo rero icyo nashatse kukubwira abadukurikiye nuko buriya iyo bigeze ahantu hakomeye u Rwanda ruhora rwitambikira Israel kandi bikorerwa muri roni buri gihe hano dufite inkuru ya Anadolu agency urumva iyo ku itariki 31 z'ukwa 12 2014 Roni yari giye kurisha ubunani n'aba abayahudi. Sibyo? Yego. Yari giye kurisha nabi aho nyine ibihugu byasabaga byagira ngo bitorere yuko Israel iva ku butaka bwose bwa Palestina yigaruriye. Urumva? Ikabuvamo kandi buriya mu kuva muri ubwo butaka bavuga ni no gushyira hasi gestion cyangwa management ya Yerusalemu y'Iburasirazuba. Mu gihe bujya abayahudi bagendera kuri filozofi ivuga ngo Yerusalemu ni umurwa mukuru utagabanyika ariko rwose icyo gihe Roni yagiye akanama k'umuryango w'umugi gishinzwe amahoro ku isi kari kagiye kugabanyamo Yerusalemu kabiri biza kugenda gute rero urumva yego u Rwanda ngo na Nigeria biza gucumba icyo gihe Nigeria yategekwaga n'umuntu witaga president Goodluck Jonathan baza kureba baravuga ati se koko aba basaza
Yerusalemu barayijyanye, barayijyanye. Basanga haburaga ijwi ry'u Rwanda na Nigeria. Yerusalemu yari igiye. Icyo gihe Netanyahu ntabwo yakozwaga amaguru hasi. Iragiye, iragiye. Urumva? U Rwanda na Nigeria byanga kutora uwo murongo. Abahita bavuga ati sasa noneho rero. Tugomba kubifite. Tuze kureba aho turebesha. Twari tugiye kurya ubunani nabi. Aho ni ubushuti bwavuye? Cyane rwose. Kugeza ubwo rero nta kintu cyajya gukondera gutemera hitaka Israeli gishoboka u Rwanda ruri hariya nubwo nta duradoveto rugira ariko ariko nanone mu mwanya warwo u Rwanda rwemera ko Palestine nayo yaba igihugu ubwo nuko uvuga ngo rwo ibyo ngibyo bwizerera muri two states solution ibyo ngibyo na Israeli ishobora kuyibyemera urumva Israeli ntabwo ibyemera icyo nkubwira na ishatsi yabyemera ikavuga iti ariko mupfa kudakora kuri Yerusalemu naha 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 ubwo Palestine abisigaye nk'imbiza nk'akagari nubundi nakagari bayitwa cyangwa bayitwaye ahantu hose urumva mu magambo rero Netanyahu hano yavuze icyo gihe mu gihe nyine byagendaga gutyo muri no nkuru ya Anadolu Agency ni biro ntara makuru by'abaturukiya sibyo yavuze ngo iki yashimiye Perezida Kagame ku bw'uwo mwanzuro yise n'inshuti ye reka nze ndebe muri cya gifaransa sibyo iyi nkuru ya Anadolu rwose ko nyifite imbere yanjye nkaba ndimo ndeba ibikeze keze reka turebe ngo aha Netanyahu qui s'exprimera lors d'un vote interne au sein de son parti de Likud droite a déclaré ibyo Netanyahu yavuze nibyo ndabisobanura je souhaite faire part de ma considération et ma gratitude aux États-Unis d'Amérique et à l'Australie ainsi qu'au président du Rwanda mon ami Paul Kagame et au président du Nigeria mon ami Goodluck Jonathan icyo gihari mu inama muri Congress shaka y'abari kude urumva Netanyahu aravuga ati rwose nifuje urumva kwereka urumva no guha gaciro nishimwe ridasanzwe kuri Amerika abwira abo mu ishyaka rye riri ku butegetsi leta zumwe ngo shimire leta zumwe za Amerika n'ibivi inyuma Australia ndetse na perezida w'u Rwanda inshuti yanjye Paul Kagame na perezida wa Nigeria inshuti yanjye Goodluck Jonathan yego turimo kujyana kubera ko bari bayitemeye hitaka abandi bakavuga bati shwe muvuge muvuye aho ngaho erigarana igihugu kigera urumva uzarebe ku Rwanda muri kugushimira abantu bagiye barufasha muri imyaka 30 iherutse hari ibihugu n'icyo mu Burayi cyakinini dini iki kimwe bashimiraga ko cyateye hejuru mu Rwanda arimo haba genocide cyo mu Burayi ni Hongriya ni otrisi nibuka neza umuntu waho yari yaje hano mu Rwanda mu kwibuka ejo bundi ubwo imyaka 30 irashize ariko igihugu kizirikana ko hari icyo gihugu cyameze magabo kirahaguruka kiravuga kiti ibintu biri bukunde hari harimo kubera genocide muva mu tundi dutiko muve mu byo murimo nyuma y'imyaka 40 ukabona igihugu kiramutekereje kiramwibutsa abayahudi rero kubera ko hari na media nyamone ishaka gutera hejuru ibintu no gusambaguza ibintu abayahudi bari mu bantu bazirikana umuntu nawe wabazirikanye urumva ibyo rero byo kuvanga u Rwanda ngo rwitambitse n'impamvu nazanye nkuru ya Anadolu Agency subwa mbere subwa kabiri yewe ntanubwo ari nubwa nyuma urumva nta hantu Israel ishobora gutsikira cyane ku Rwanda na Israel bitangiye amateka baya nkubwire Derek ibihugu bifite muri experience yabyo amateka yabyo ikintu kitwa genocide yivi kagera urumva nabyo uti witonde burya ntago ishobora gupfa kugenda bitekereza mu ngeri zitandukanye nubwo bitavuze ko icyumwe yakora kigaya itundi ya kigaya ariko hakomeye biragendana kuko niyo experience ni ikintu kiba kitoroshye ibihugu 124 byavuze ko umwanzuro byavuze ko ibisi igisirikare cya Israel ibyo kirimo gukora muri Gaza ndetse na Palestine ari bibi bigayitse muri ibyo bihugu harimo n'u Burusiya yego n'u Burusiya cyo bukora n'icyo cyo bukora muri Ukraine nacyo kiragayitse hanyuma reka ze mbirebe sha ibyo bihugu nabyo bikora ibintu bigayitse muri uko kugayika kujya kunenga abantu rinenge itirora ngo urimo urahunga kandi turi ku Rwanda ariko abantu bagaya babagaya ibiki kwifashe ntirwagaye ntirwanemeje icyo nkubwira aba none ntabatifashe abemeje urumva buri Burusiya ni igihugu cyo kujya gutanga isomo kuri Israel none se niba wabaza Irani ni igihugu kujya gutanga isomo kuri Israel ntabwo ari ugutanga amasomo uzi ko Irani yateje Yemen leta ya Yemen gusenyuka burundu uzi ko Yemen iri kawo nta butegetsi buhamye gifite abahuti bategeka ahangaha abandi babandi basuniti bategeka ahangaha Yemen yashize ibice bibiri ibyo byose bikorwa n'imbaraga za Irani kubera amatiki ifitanye na Israel nayitoye yego
undi wese atoye yego wowe umundi muri umujyaji dufite ninde ni UN UN cyabakanga cyabakanga gute none se ko yabivuze ngo zasezere zihavuye baba haya mezi 12 na nyitaje hazaba handi 18 suko bimeze se ere gaburi y'abantu bayahudi barakangutse bareba isi mu maso ntago bajye bareba bubitse ingohe iyo barebye baragukanurira bakakubwira ngo turimo turahari eh basi ko nta wundi mukiza bafite no kwirwanaho igihugu nk'icyo ngicuraza kukibwira ibyo ubonye byose ubundi se tubifatiye muri image y'intambara intambara nyine batangiye mu kwezi kwa 10 kumwaka ushize ku itariki 8 kuko nubwo batangiye kurasa mu rwego rwo kwihorera iyo ntambara kugeza ubu babongeye amezi 12 izaba itararangira ishobora no kubitararangira cyangwa ishobora no kuba barageze ku ntego yabo cyane ko nabonye ko mu rwego rwa gisirikare rwejo mu nama yabaye ejo y'abasirikare yatangaje ko bagiye kwimurira focus bagiye gufocusinga kuri Northern Israel mu majyaruguru no kuvuga ko bafite icyo bizeye nubwo bafite icyo bizeye ku ntuzi icyo ko mu majyepfo byatunganye somehow byatunganye eh so nkabona ko rero Roni yavuze Roni yagize gute akose Roni ubundi utarayiciye amazi ninde ibyo se byakoraho iki Israel ese reka nkubaza akabazo kamwe niba ntagiye ku ruhande rundi ndakubwiza kuri deri sinkishikiye ibyo Israel ikorera abanyegaza urumva ako sinkishikiye n'ibyo abanyegaza bakorera Israel ziriya mbaraga Israel ifite za gisirikare yubatse mu myaka 40 yamaze yigenga hafi 80 70 urumva uwazitiza barabona bakazigira Israel ntago nubwo bayihindura nkagaza bayigira nka kwifundigira ibivuzo urabona wowe ifundira isanzwe ibivuzo ariko urumva none se ko batemera state of Israel kuki Israel yemera state yabo no kubereke rega buriya uretse Jordania Maroc niba na Tunisia ngira ngo na Misiri yemera ni bihugu bice byemera ko Israel igihugu none Iran yaranavuze ngo mu gihe cya Ahmed Najad ari perezida wayo yavuze ko gose Israel ikwiye gusibangana kuri map y'isi abivugira muri kaminuza ya Tehran urumva iryo jambo riba rutwitse Israel nubwo gambire ngo hisi bamanikira icyogajuru muri Iran cyo guhora cyubaneka buriya bagira satellite yo muri Iran ishinzwe Iran gusa iho rikanuriye hejuru so icyo mvuga hano bamwe mu barabo baheza nguni ntagara barabo bose nabo babonye umwanya nk'u Israel ifite babyiteguye neza bayiconga bakabaka baburi iki se bafite amariba ya petroli bafite zahabu bafite ibihugu binini barashoboye bamaze igihe bafite amahoro Israel igiye kuba hejo bundi ariko nabo bari bahari mu byo badafite nta n'ukuri bafite ko kumva yuko Israel itabaho kuki se bumva ko Israel itabaho no kubereke ahubwo bagiye mu mujyo wabandi yuko yabaho se kandi bagiye mu mujyo wabandi ko yabaho na Palestine ikabaho kara gashami kaje kakamera ku giti none kaba gashaka gusimbura igiti akahe gashami Israel none se igiti gisumba ubutaka giteyemo ubwo se igiti cyakanga ubutaka giteyemo uranyereka igiti cyangwa nyereka ubutaka gikuramo niyo mizi gishora imizi kikamera none se imizi ninde ndakubwira imizi n'igiti birafatanye ariko itaka ninde ninde nyine akosha wajyura reka ugaba se rimwe bagize ibisambo ngo bibyo ubutaka bw'abarabu barabujyanye nabo barabubibye imyaka myinshi bajya gutarara ku isi yose bageza nubwo babishe baravuga ati wacu turahazi bari bagiye kubajyana ibugande wowe urimo kwivugisha ibyo ngibyo ubu ngubu hano hantu buri hari muri Yorudaniya urumva aho hari ya Kenyiri habari muri Saudi Arabia bakurikije imipaka ya kera urumva ariko abongereza byarabananiye gushyira Israel ibugande ubwo rero bajye bareka Israel irwaneho igihe cyose gifite amaboko kuko umugabo arigira kwibura gapfa ibihugu byemeye iby'uyu mwanzuro ni ibihugu bigera ku 124 byemera ko Israel igomba gukura ingabo zayo bitarenze mu gihe cy'amezi 12 itaze yakura se bakagira bate ibyawanze ni ibihugu 14 hanyuma ibyifashe birimo n'u Rwanda ni ibihugu 43 hanyuma kwisonga kubyagaragaje ko uriya mwanzuro rwose ari ngombwa ugomba gushyirwa mu bikorwa kwisonga hari Uburusiya agakurikiraho Ubushinwa agakurikiraho Ubufaransa harimo Ubuyapani Korea ya Ruguru Arabia Saudite ariko Arabia Saudite nayo ntigira uruhande ngira ngo ikije ijyana n'icyo Arabia Saudite rarugira uruhi cyane cyane kejo Prince Ben Salman yatangaje ko nta kintu rwose Arabia Saudite zongera kuvugana na Israel mu gihe leta ya Palestine itarajya aho ejo nibwo yabitangaje ariko nanone ejo iwabo basohoye indirimbo yishimira ibyo ari byabaye muri Liban ndiwe isohoye se nubwami se bwa isohoye
ubwo ni aba basohoye indirimbo bishima ku byabaye kuri Syria na Libani byiturika ryabaye rya bwa bukoresho bino bihugu Saudi Arabia na Misiri kuko byo ari abasunite urumva nabo nabagenda ku myemerere ya gisuni bahora bikanga ko byanze bikunze igihe abagenda ku mahame ya gishi baramutse bateye imbere nta mikino bagira urumva bashobora kuzabigaranzura rwose ugasanga harya abashia nibo batemera ibintu bya demokarasi oya barayemera bose barayemera ariko ntago imyizerere huye ariko baribaza ngo ubutegetsi bwa Libani ubwa Syria bucomekanye n'ubwa Iraq naho abashia urumva ugacomekaho Irani ukongera ukimanukira sibyo kaza muri za Sudan Sudan ntago ari abashia ngirango n'abasunite ukaza kuri Yemen iri abahinduye ukwifundigira ibivuzo nakubwiraga yego nyine iyo expansion y'intuze y'abashite ibiteye isa nkaba hari menace ku ntuze ku myemerere y'abasunite nabo ntago bakundana ntago bavuga rumwe niyo mpamvu nyine akantu kabaye mu gukosora abashia bavuga batari ku mundu hari gihe mujye mu burubwenge mpfa kugenda ibyo bintu mugendana umuntu kirimo ziko biturika babahesha ejo hasohotse indirimbo sinzi uno muhanzi namushatse kuma Google n'ahandi ubwo se si artificial intelligence yikoze cyangwa n'umuntu wiririmbye koko yewe namajwi y'abantu ariko nta muntu ukwiye kwishimira ibyago byundi kandi babyishimira erega uheruka ntabwo ubuka wa mugabo wo muri kino kigo cyo hirya hangaha cyakindi cyegeranya amaturo muri Ecuador cyegeranya amaturo yose eh muzi ko avuye ku mwanya bagashyiraho undi ngo induru zavuze hakurya yongeye nka bari kuri stade zibyishimo bati ni induru cyane impundu abagabo bavuze impundu byose bazivuga bitegwa n'ibyo bambaye hasi abagabo bavugije induru akamu abagore bavuze impundu nta kibazo bavuga bati nuko rwose baradutabaye nyine no muri no konfuri y'abarabu na Israeli nabo harimo icakubiri urumva hagati y'abarabu bwabo sinzi ngo ryashinzwe nande ryazanywe nande ariko iteka amakomunote nabwo yavuga ngo aharinda ikintu nabo yifitemo icakubiri kibari ikindi kibazo wabonye ukuntu Misiri yanze gukingurira imiryango abagaza wingo bahungiye muri Misiri yangaga yuko bahazana imyizerere n'imyemerere y'icyo bita ibyo by'ubushia n'icyo bita Misiri mu brotherhood philosophies urumva kuko iyo aba bafurira mizirima nabahatari bo ntago wazana imikino noneho nka Marshal RCS aravuga ati bageze muri Libya urumva n'ukuntu Mohamed Morsi dakuyeho agapfira no muri gereza yari umuntu wabo bafite agahinda none ntabwo nabakira n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo urumva abarabo bashitsemo iki icakubiri nabo BNB Kigali 89.7 FM.